Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mwe mwahisemo gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu yabari amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abadukurikiye muri hano mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari hakurya hinyanja ngari mudukurikiranira kuri murandasi nizere ko mumeze neza cyane tugeze ku isaha y'ineza imaze kurenga hiwe iminota 35 muri studio za BTN TV nge ndi Ndahiro Valence Papi Chimira Jeff Muzungu uri ku buhanga bw'ibyuma uyu ni umwanya w'ikiganiro twabageneye kuri uyu wa gatanu dushaka kwibanda cyane cyane kuri ibi bihe bya lockdown aho ibikorwa byose aho abantu bose musabwa kuguma mu rugo so ni kubwiye mpamvu twatekereje kugira ngo turebe ese uburenganzira bw'umwana bwaba burimo kubahirizwa bute muri ibi bihe bya guma mu rugo cyangwa se muri ibihe bya lockdown cyangwa se muri iki gihe cya coronavirus aho amashuri yaratashye ibikorwa byose byarahagaze gahunda ni guma mu rugo kugira ngo tube twabasha guhashya iki cyorezo cya coronavirus gusa hariho abashobora kwitwaza ibi cyangwa se no kubijyanye n'ikibazo cy'imibereho bakaba bashobora gufata abana b'abakobwa cyane cyane ni nabo ndaza kwibandaho bakaba babatera inda muri ibi bihe bakaba babashora mu bikorwa byo kubasambanya mu rwego rwo kugira ngo babahe amaramuko cyangwa se babone uko babayeho n'imiryango yabo birashoboka cyane byo mvuga ntago ari igitangaza ni ibintu bibaho ariko nanone tukagira ikindi gice gisa nk'ikihariye cy'abana bo mu muhanda nabo barahari ugeze hano muri rompo yo mu mujyi wa Kigali usanga abana batari bake baryamye mu nkengero z'umuhanda mu kubakuraho ngaho babahakura babajyanye n'ubundi za gikondo cyangwa se mu zindi transit center zakabaye zibitaho ariko se uburenganzira bwabo bwo nabo n'abana nk'abandi bwubahirizwa ku kihe kigero Ndahiro Valence Papi ni BTN TV turaza kubana neza kuri nimero mureba ku screen yanyu mutanga ibitekerezo yaba ku butumwa bugufi cyangwa suka duhamagara ntago ndi ngenyine ndi kumwe na nyiramana Verdiana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa wa Benimuhe ndi kumwe kandi na Nshimiyimana Pierre Damien umuyobozi wa Riprodor nkaba ndi kumwe na Evariste mu Rwandashyaka n'umuhuzabikorwa w'imishinga y'impuzamiryango y'uburenganzira bwa muntu Crado abo nibo tugiye kubana mu kiganiro cya none niyo mpamvu ubona twicaye buri wese hagati y'umuntu n'undi mu gihe bibaye ngombwa ko abantu baba bari kumwe hagomba kujya mu metero yemwe nasaga kugira ngo tube twabasha kuko tuba tuvuye mu bice bitandukanye nta wamenya aho yahuriye na COVID-19 tugomba rero kuyirwanya twubahiriza amabwiriza yashyizweho na Ministeri y'ubuzima ndetse n'izindi nzego zitandukanye mpereye iburyo bwanjye rikambanze mpe ikaze Evariste mu Rwandashyaka we ni umusangwa n'umushyitsi musangwa muri uru rugo murakoze cyane meze neza yego meze neza lockdown imeze ite kuri Evariste mu Rwandashyaka nanjye no kuguma mu rugo nta kandi turi gukorera mu rugo ariko rimwe na rimwe tukaza nka hano tukagira icyo dutangariza abanyarwanda dukomeje turi kumwe na Nshimiyimana Pierre Damien umuyobozi wa Riprodor murakoze cyane nitwa Mushimiyimana ni Mushimiyimana ibihe bya lockdown bivuze iki kuri Riprodor by'umwihariko birumvikana turi mu bihe bidasanzwe ariko turashima n'ingamba zafashwe kuko ziri mu rwego rwo kurengera ubuzima bw'abanyarwanda kandi uburenganzira bw'ibanze bushingiye ku buzima bwabo tugeze kuri Benimuhe ni Nyiramana Verdiana n'umunyamabanga nshingwabikorwa nyine w'uyu muryango Benimuhe ikaze muri studio za BTN umeze neza muri Benimuhe lockdown bimeze bite muri Benimuhe turubahiriza amabwiriza yatanzwe n'igihugu na leta n'abandi bose
nibihe bidasanzwe no kuri benimwe kuri twese no kwisi yose ariko nkuko abandi babivuze igikuru nuko ubuzima bw'abanyarwanda n'isi yose ubaza gukubahirizwa So nizere ko mwamaze kwiyumvamo ikaze twarerebye dusanga igihe nk'iki bikwiriye ko twagiye dukunda kuvuga kenshi kubijyanye n'uburenganzira bw'abana akenshi tuvuga uburenganzira bw'abana benshi bagahita bumva ihohoterwa cyangwa se ibikorwa bikorerwa abana b'abakobwa ariko buriya nubwo bavuga ngo umwana w'undabishye inkonda ni umugani nyarwanda ariko nanone iyi miryango icyo yaziye cyangwa igitumye iriho no guharanira ubwo burenganzira bw'abana siko bimeze se muri ibi bihe bidasanzwe noneho wa mwana cyangwa se bwa burenganzira tuvuga umunsi ku wundi buhagaze bute reka mpere kuri Evariste murakoze cyane ngira ngo mbere yo kuba wenda navuga uko buhagaze muri iki gihe ndagira ngo ntangire mvuge nuko bwabaye bumeze mu bihe bisanzwe ariko nanone mvuge no mu bidasanzwe uko umwana akwiye kubafatwa ngira ngo ibindi yivuga mpereye cyane cyane ku ahantu haturutse ku mwana agira uburenganzira cyangwa agira ibyagombwa n'abantu bakuru ndetse n'igihugu cyangwa n'ibindi bihugu muri rusange kugira ngo abashe gukura neza abashe kubaho mu buzima bwiza ngira ngo uburenganzira bw'umwana n'ubundi bushingira ku masezerano mpuzamahanga cyangwa kwitangaza mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ryasohotse ku itariki ya 10 z'ukwa 12 1948 akaba itangazo ryashyizweho n'umuryango w'abibumbye bitewe n'ibyari bimaze kugaragara mu bihe bidasanzwe byari byabanje byo mu ntambara ya mbere n'iya kabiri y'isi yose aho byagaragaye yuko ikiremwa muntu cyageze guhohoterwa kiremwa muntu cyicwa n'inzara kiremwa muntu kibura kivurira ku buryo wasangaga mu by'ukuri ibyo bihe bidasanzwe byo byatumye hatekezwa ngo n'ibi bihe tuvuyemo harabayo guhungabanya ku kiremwa muntu ibindi bihe bidasanzwe biramutse bijije byagenda gute ibyo bivaho muri 89 nubwo hari harashyizweho iryo tangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu biza kugaragara yuko abana noneho by'umwihariko nubwo hashyizweho iryo tangazo mpuzamahanga ibihugu byinshi bikarisinya ariko ku umwana yo habaye ibihe by'intambara yo habaye ibi bidasanzwe nk'ibi ngibi turimo ari we ingaruka zirizaho cyane mbere y'abandi bantu bose noneho ubwo hashyirwaho amasezerano mpuzamahanga y'uburenganzira bw'umwana ashamikiye kuri rya tangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ariko yataza ari gushimangira ko yaba mu bisanzwe n'ibi bidasanzwe umwana akwiye kurengerwa mu buryo bwihariye kurenza abandi bantu bose yego ubwo rero mu bihe bisanzwe uburenganzira bw'umwana umwana afite uburenganzira bwishi bwo kubona ibyo kurya bwo kubona ibyo kwambara bwo kwiga bwa burenganzira bwose tuzi bw'umwana ariko nanone bigeze mu bidasanzwe bigenda gute nk'ibi turimo yego mu bidasanzwe nk'ibi turimo ni ukuvuga ngo ni igihe ubuzima cyangwa uko dusanzwe tubaho mu buzima cyangwa mu burenganzira bwacu dusanganywe haba hari cyahindutseho uko dusanzwe tubaho uko dusanzwe turi ku ishuri nk'abana uko dusanzwe ibyo tukurya byara bigomba kugabanuka gutembera bikagabanuka abana bakibaza ati se byagenda ute cyangwa harakorwa iki cyangwa niho hotegura ishobora kujya kurwa abana muri icyo gihe ngira ngo rero muri ibi bihe byo kurengera umwana mu bihe bidasanzwe nuvuga ngo umwana bakeneye kwitabwaho nawe mu buryo budasanzwe nuvuga ngo niba turi gutanga bya byo kurya leta iri gutanga cyangwa abandi baterankunga abana cyangwa imiryango ifite abana niyo igomba kuba priority bashobora kuba bahutazwa na yanzara ishobora kubageraho kuko mu burenganzira bw'ibanze bw'umwana no kubona ibyo kurya birimo nuvuga ngo nibo bakabaye bahabwa priority ikindi muri iki gihe abana bari kubana n'ababyeyi mu ngo hashobora kuba hatabayeho ijisho rya hafi kuri wa mwana uri mu ngo giye wenda inzego z'ibanze zegeraga mu rugo umunsi ku munsi cyangwa imiryango yacu ya sosiyete sivile twageraga mu ngo dukangura uburenganzira bw'umwana hatabayeho gushyira ijisho kuri wa mwana ashobora guhura narya hohoterwa si tuko twabonye ko mu bushakashatsi bwagiye bugaragaza ko n'abantu bo mu miryango bahohotera abana hari ukubasambanya bagenzi banjye baraza kubikoma kubivugaho cyane hari ugukubita abana ihotegura baza umubiri ngira ngo n'ejo nahoze nakira amakese y'umwana nyina ngo yenda kwicisha inkoni nuvuga ngo umwana ari gusaba ibyo kurya nyina yabona atabifite agakubita urumva umwana ari kubavuga iti imishuri ebyiri y'ibibazo turimo arashonje arahoreshwa n'inkoni bivuga ngo muri iki gihe abana barahura n'ihotegura ryinshi abana ntibari kwiga noneho hari n'uburyo bwashyizweho bwo kwigira online biriya byo kwigira online naho buriya ari na mpamvu leta mu kwezi kwa karindwi 2019 kwa gatandatu 2019 yashyizeho politike yo kurengera umwana ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ikoranabuhanga bivuga ngo ushobora kwibwira ngo umwana wawe ari kwiga ari gukurikira amasomo kuri rya koranabuhanga akaba
agiye kuri Facebook akabagiye kuri WhatsApp agahura n'abantu bashobora kumushuka mu cyaro umwana ashobora guhoterwa n'aba mu muryango wiwe cyangwa abamuhotera bakamushuka kuri ubwo kwera iyo nzara iri iwabo mu rugo bakabamushukisha utuntu bakanamusambanyije n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo. Nuvuga ngo rero uburenganzira bw'umwana mu bihe bidasanzwe nabwo bugomba kuba budasanzwe. Abana bo mu muhanda baje gukomozaho ubuhakabaye wenda nabyo turaza kubigaruka mu buryo burambuye. Hari uburyo bwihariye butandukanye no kuba dusanzwe dukoresha mu minsi yashize bwo kumapinga bari abana ahantu bari no kubakura mu muhanda nabo bagashyirwa bakabona ibyo kurya, kuko ari abana babonaga ibyo kurya ari uko banyuze ahantu hari amaresitora bakaba byabaye n'ibitango n'imisige ari uko babonye uwo basaba. Ariko ubu babandi babonaga bo gusaba ntabahari, babana n'abahantu bari bafite ubwoba yuko babuje babwiye abantu ngo bagome mu ngo, ariko abana se baraguma he. Nuvuga ngo harimo ibibazo byinshi cyane byo gutaza bw'uburenganzira bwa mwana, kandi nyamara mu gihe nk'iki ngiki mu bidasanzwe tugomba guhita dukubita ijisho kuri wa mwana w'umunyantege nkeya nawe tukamufasha mu buryo budasanzwe, tukamuha bwa burenganzira bwiwe niba ari ibyo kurya tukamufasha kubibona, niba ari aho kuba akaba hafite atari mu muhanda nk'uko narimaze kubivuga, bwa busambanyi bakaburindwa, ba bantu bo mu muryango bashobora kuba bamuhohotera, bya bintu byose umwana bagomba uburenganzira bw'umwana bugomba kurebwa cyane kurenza uko dusanzwe tubireba mu bihe bidasanzwe. Uvuze kuri ibyo nibuka kese hari umwana wambwiye ati mama yampatiye kujya kubana n'uriya musore ngo bitewe n'uko ari ugomba kunyitaho nticwa n'inzara. Atubungiye ahubwo icyaba cyiza nibona nibikomeza gutyo ndi buhunge. Urumva aho ngaho bigenda bite n'usanzwe nyina mutanze kuko atamwanze, ariko none mutanze mu bundi buryo nawo nyiri ubwita atabi atabasha kubyakira ni nko gutanga uko umuntu atanga ihene. Rero nkuko nyina nawe atatunyuka kwitanga ahubwo bibaye ngombwa kwagira uwitanga ubwo nyina nawe kwitanga. Ese ugeze ubona z'abantu z'umwana wagiye gucuruzwa akabyara bikaba birebire ngo ribika umukozi wari bagakingira ikibaba wabigizemo uruhare n'ubwo nyuma yaje gufatwa. Erega abantu nkabo barahari. Ibyo bihari ko narimvuze ko dukurikije kuri ya mahame y'uburenganzira bw'umwana n'ukuntu abana bakwiye kwitabwaho, bibaye ngombwa yuko umuntu yitanga. Uretse ko atari nabyo ntabwo ubukene bushobora gutuma umuntu akora wenda ibintu bitari byo, bibaye ngombwa ko yitanga uwo nyina niwe akaba yaritanze kurenza uko ajya gutanga umwana. Yase, urakoze cyane. Ahangaha twari tukiri mu kwibutsa uburenganzira bw'umwana cyane cyane muri iki gihe cya lockdown cyangwa se muri iki gihe cya gahunda ya guma mu rugo. Reka mushimiye Imana atubwire we ku ruhande rwe iki ngiki icyo yakibutsaho abakurikiye ikiganiro kuri ubwo burenganzira bw'umwana muri ibi bihe bidasanzwe. Murakoze cyane papi, ngira ngo mugenzi wanjye Evariste yabikomojeho mu buryo burambuye avuga imvo n'imvano y'uburenganzira bw'abana ko buturuka kuri ya tangazo mpuzamahanga yashyizweho n'umuryango w'abibumbye ku itariki ya 10/12 1948. Ririya tangazo ntabwo ari itegeko ariko ni nk'icyifuzo cy'uko za leta zagombye gushyira mu bikorwa ibikubiye muri iryo tangazo, cyane cyane leta zarishyizeho umukono. Birumvikana rero ko nubwo muri iryo tangazo hakubiyemo uburenganzira bwinshi, harimo uburenganzira mbonezamubano n'ibya politike, uburenganzira mu by'ubukungu n'imibereho myiza n'umuco, hari andi masezerano yagiye ashyirwaho agamije kugira ngo rya tangazo rishyirwe mu bikorwa neza. Yabivuzeho rero ko muri 1989 ariko hashyirwa hari amasezerano yo kurengera uburenganzira bw'umwana. Umwana rero twavuga se ngo umwana ni uwe, mbere yuko wenda tugira n'ibindi tuvuga, umwana ni uwe. Ngira ngo dufite amategeko mu Rwanda abisobanura neza. Ubundi umwana dukurikije uko amategeko abigena, itegeko nimero 71 2018 ryo komite z'umwezi kwa 8 2018 ryerekeye kurengera umwana igaragaza ko umwana ari uri mu kigero munsi y'imyaka 18 under 18
mururimi rw'amahanga yego abarugomba neza hanyuma uwo mwana agomba kurinda by'umwihariko suko nabarengeje iyo myaka batagomba kurinda ariko agomba kurindwa by'umwihariko kuko ari mu rwego rw'abanyantege nkeya ba ari mu cyiciro cy'abanyantege nkeya hari uburenganzira rero agomba kugira akarindwa by'umwihariko kugira ngo mugenzi wanjye rero bumwe yavuzemo hari ukurindwa ihohoterwa iryo ari ryo ryose ubwo umwana uwo ari we wese urebwa n'iryo tegeko aramutse ahuye n'iryo hohoterwa cyane cyane muri ibi bihe bitwugarije yabyitwara amate inzego za leta zose kuva ku rwego rw'umudugudu kugera ku rwego rw'igihugu ishingano ya mbere zifite ni ukurengera ubuzima bw'abenegihugu umutekano w'abenegihugu igihe rero uburenganzira bw'umwana bwahutazwa izi nzego zose zishinzwe kumurengera ukurikije ibihe turimo ubwo uburenganzira bw'uyu mwana twakomeje kwitsa burimo kubahirizwa muri rusange uburenganzira bw'umwana burubahirizwa aha navuga ingero icya mbere nuko kuba hari ibyemezo leta yafashe byo gutuma abantu twese tuguma mu ngo ni mu rwego rwo kurinda bwa burenganzira dufite uburenganzira bw'ibanze bwo kubaho ubundi bwose buza bwiyongera kuri icyo ngicyo icyo cya mbere rero nuvuga ngo kirubahiriza icya kabiri nubwo turimo mu ngo uburenganzira bw'umwana bwo kwiga nubwo abana bavuye ku mashuri leta bijyanye n'ubushobozi igihugu cyacu gifite yabutekereje niho hashyizweho uburyo bwo kwiga hakoreshejwe ikorana buhanga kuba ko bose biri kubageraho ariko urakoze cyane uburenganzira ujyana n'ubushobozi igihugu gifite uriya iyo tuvuze uburenganzira mu by'ubukungu n'imibereho myiza y'abaturage bujyana ni n'ubushobozi igihugu gifite ariko cyunganiwe bitabuje ko kigomba kunganirwa nanone n'umuryango mpuzamahanga mu gihe bishoboka aha rero ku burenganzira ku burezi abana bijyanye n'uburyo igihugu gifite barakurikira amasomo hakoreshejwe ikoranabuhanga aha ngaha turimo kureba abana bafite ubwo bushobozi bari bari no ku ntebe y'ishuri ariko ntituze no gutera umugongo abana bafite ababyeyi bafunzwe bari babitayeho ariko muri iyi minsi bakaba batarimo kubitaho dufite abana twanakomeje kugarukaho bo mu muhanda ahangaha naza kubabaza ku kijyanye na hari minisiteri imwe yigeze gutanga igihe ntarengwa ngo cy'uko ikibazo cy'abana mu muhanda kizaba cyagezweho ishyizweho iherezo ariko kuri uyu munsi wa none noneho muri iki gihe turi mu kaga mugani Evariste yabigarutseho ntago barimo kubona uko barya nta n'uvuga ngo impore kuko hari ibindi bahugiyemo n'ibi biryo birimo gutangwa mu mirenge mu midugudu ntago bibasha kubageraho urakoze papi ngira ngo nari bukigarukeho nashaka kwerekana ko nubwo turi mu bihe bikomeye nta gikuba cyacitse mu gihugu cyacu gusa ibyahungabanya uburenganzira bw'umwana ntabwo tuvuze ko bidahari ari nabyo ngira ngo iki kiganiro kigamije kugira ngo iki kiganiro kiri mu rwego rw'ubuvugizi kugira ngo ibyashobora kuhungabanya uburenganzira bw'umwana bishobore kuba byakumirwa muri ibi bihe bikomeye turimo bishobora rero kuhungabanya uburenganzira bw'umwana ubu ngubu duhereye mu miryango ngira ngo mugenzi wanjye yabivuze twabonye yuko muri bimwe muri hamwe aho abana bahohotererwa haba ku ihohoterwa ryo rishingiye ku gitsina cyangwa se ihohoterwa ryo ku mubiri ryo kubabaza umubiri bikorerwa no mu miryango ntabwo twakwirengagiza yuko ibyo
nubu ngubu bishora kuba bikorwa niba byakorwaga mu bihe bisanzwe suko no mu bihe nk'ibi ngibi byaba bidakorwa nubwo tudafite amakuru ahagije yo kubihana ariko tukaba dusaba ko kuko ibyo bishoboka kuko twanabibonye ko mu bihe bisanzwe bikorwa twasabaga yuko abana mu miryango barushaho kwitabwaho kugira ngo iryo hohoterwa ritavaho ribakorewe kuko nubwo abantu ubu gahunda ya leta ari guma mu rugo ariko aho mu mago shobora kuba harimo abashyitsi shobora kuba hamwe imiryango abo mu miryango yo hirya gatoya ega naha abayobozi batari kamiye cyane ushobora gusanga abana banagenderanye bikaba byabakuriramo yahohoterwa kwa muganga icyo rero ni kimwe gishoboka icya kabiri ni ihohoterwa ryo ku mubiri narimo mvuga aho ababyeyi usanga bamwe bakora ibikorwa byo kubabaza imibiri y'abana bakabakubita bakababaza simvuze ko umwana atanyuzwa akanyafu ariko hari ukunyuza akanyafu umwana hari no kumubabaza umubiri ni ibintu bibiri bitandukanye hanyuma ikindi twagarukaho ni ikijyanye n'abana bo mu muhanda ngira ngo wari ugikomojeho uvuga ati minisiteri ibishinzwe yari yatanze igihe cy'uko abana mu muhanda baba barangiyemo bihana igihe ni byiza kwiha intego ariko buri ikibazo cy'abana bo mu muhanda ni ikibazo navuga ko ari ikibazo cy'ingorabahizi kukirandura bisaba kurandura ni ikibazo kidashoboka gukemuka oya birashoboka kugikemura ariko ni ikibazo gisaba kujya kugikemurira mu bizi kuko ubundi uvura indwara ntavura ibimenyetso avura ikiyitera yego rero ibitera abana kujya mu mihanda ni ibintu bitandukanye birimo kubura bwa burenganzira mu miryango birimo ihohoterwa birimo n'ibindi bintu bitandukanye tutasesengurira hano muri iki kiganiro ariko ngira ngo kuba uyu munsi batarabasha iyo minisiteri itarabasha kurandura icyo kibazo cy'abana bo mu muhanda ntabwo ari uko yananiwe ahubwo habuze intege nke za civil society birasaba ubufatanye bw'ababyeyi birasaba ubufatanye bw'inzego za leta ku nzego zose birasaba bivuze ngo ni ikibazo cyabaye nk'igiterwa umugongo se ntabwo navuga ko cyatewe umugongo habuze ikintu ariko nanone yego nta nubwo navuga ko inzego zose zabishyizemo imbaraga zihagije kuko uyu urebye ubona kino kibazo gihariwe inzego zimwe za leta hanyuma n'imiryango imwe n'imwe ya sosiyete sivili ifite mu nshingano mu kwita ku burenganzira bw'abana usanga aribo bonyine bafite icyo kibazo ariko iki kibazo kirareba umuryango nyarwanda wose uko bakabaye yaba amadini yaba imiryango ya sosiyete sivili cyangwa imiryango itegamiye kuri leta yaba inzego za leta ku nzego zose zitandukanye zigomba gufatanyiriza hamwe ariko cyane cyane hakibandwa kujya gukemurira cya kibazo mu mizi igitera ngarutse rero kuri iryo hohoterwa rikorerwa abana bo mu muhanda ubu urabona turi mu gihe gahunda ari guma mu rugo ariko mu rugo haguma uhafite abana bo mu muhanda si bo twavuga ngo bari hehe ubu se ko turi mu gihe cy'imvura harya bamwe ko bayugama muri ruhurura ubu bari kugama hehe abadafite aho bajya ubwo burenganzira bw'ibanze urumva butahungabanye icya kabiri mbese muri gahunda ya guma mu rugo ibyo leta ifite gahunda nziza yo gufasha imiryango itishoboye muri kino gihe ariko abafashwa nyine birumvikana ko ari imiryango none se babana bo mu muhanda ko nta muryango babaruriyemo ko ntaho babaruye ko imiryango nk'ubwo urumva ifunguro ribageraho bite mbese ndumva nanjye ari ikibazo kinteye impungenge nkaba navuga ngo muri kino gihe twakangurira inzego zibishinzwe yuko kino kibazo cyakwitabwaho mu buhe buryo nyine
Eva watugira icyo giye mbere yuko nza kwakira nyiramana bere Diana kugira ngo mubaze cyane cyane we nimugeraho nkabende impuhwe ndaza kugaruka ku kibazo kijyanye no guterwa inda kwabangavu muri iki gihe cya lockdown dufite babandi n'ubusanzwe babashukaga ingendo z'igikorwa ariko noneho bari mu ngo ashobora kumucisha mu nzira zishoboka zose ariko akaba yamugeraho cyane ko kuri muri iyi minsi ya none kuba yamushuka kaza iri mu buryo bunamworoheye cyane ariko rika mbanze kureba listi kugira ngo agire icyaha yunganira dami murakoze cyane ngira ngo tugigarutse kuri iki kibazo cy'abantu mu muhanda ni ikibazo kikwiye no guhangayikisha buri wese ntabwo twakabaye turi mu nzu dusinzira tuzi yuko hari abana bari ku muhanda n'ubu ngubu mu kanya ndi kuza mbanyuzeho bagera kuri 20 ahantu hamwe ntabwo nta nubwo twakabaye tunaryama nk'uko mvuga ngo dusinzire tuzi ko hari abana bari mu muhanda batari kugerwaho n'izo mfashanyo avuga ngiye uburyo mbona byakorwamo nuko nk'uko atanyu bivuga mbona muri iyi minsi cyane twabaye nk'abita cyane ku miryango ngo ukenye dusa nk'abirengagije bari abana kandi mu byukuri nibo bakabaye banaza mbere y'ibindi byose numva ngo nabonye n'agashahara kawe harayo watanze muri lockdown ni ukuvuga ngo icyari gikwiye kuba gikorwa twumva mikoro zimaze iminsi zizenguruka mu makaritsiye zibwira abantu ngo bagume mu rugo na drone barazohereje ziriya mikoro na drone bazitunga ahantu hatekerezwa ko habaga abana kuko dusanzwe tuhazi bavuga ati abana ho muri mwese wenda kuri buri site muri buri mujyi niba ari Nyabugogo bavuga ati Nyabugogo twafunguye biro y'umuntu ushinzwe kwakira abana bose barava mu mihanda begire Nyabugogo baze bagera aho hantu nibamara kuhagera babatware mu kigo runaka kirimo umuganga bateguyemo bya bintu bita ku bantu bashobora kuba bahuye na handi mu kato navuga hameze nk'akato ariko habana nibarangiza banabasuzume barebe ubuzima bwabo uko bumeze muri iki gihe babahabahera ibyo kurya ya minsi 14 igiza biri gushira tuzaba turi no kumenya ngo imiryango y'ababana niyo kuko arabafite imiryango abashoboka tubajyane mu miryango abadashoboka tubagumye mu miryango n'ubusanzwe ababana iyo muganiri bakubwira impamvu bavuye mu miryango harimo ikiza kwisonga n'amakimbirane y'ababyeyi icyakabiri ni ikijyanye n'imiryango ibya yarabyaye bubana ariko nta bushobozi bwo kubatunga icyo twita inzara buri hari ikintu tujya duca hejuru tukavuga ngo mu Rwanda nta nzara dufite ariko inzara mu buryo buri ofisho ibihari kuko abana impamvu ajya gushaka wa musige nuko yabuze ikimutunga iwabo none nimba turi muri iyi lockdown tukaba tubona n'abari basanzwe barya bakoze barimo kuvuza induru bati nyamuneka na bya bindi birimo gutangwa natwe ntituri kubibona ahubwo turagira impungenge z'uko aba bana mu muhanda noneho baraba benshi badafite n'icyo bajya gufata yahubwo nibyo navugaga rero mu bihe bidasanzwe hagomba gufatwa n'ingamba zidasanzwe mbere namwe nuko nabimvuze bari abana bagomba kugira ahantu biri potingira cyo ni cyambere hagashyirwaho n'uburyo buratuma baza nkirahanga nagira ngo shime akarere ka Rubavu tumaze igihe turi gukorana nabo bavanye abana 84 mu muhanda muri iyi minsi barabanje bavana 47 barishwe n'inzara badafite icyo kwambara barenda gupfa barangira no bafata abana bavanye mu muhanda bakajya babatuma kuri bagenzi babo akagiye bo babaza abagenzi babo baragenda bakabwira mugenzi we kaza bona babashyize mu cy'amashuri cya Kanzenze hari abaganga bari kubitaho arabasoshora kubitaho bari kubahabagaburira banidentifya ya miryango yabo kugira ngo imiryango bazasanga yuko yifashije yo kuba yakwakira aba bana banaganira nayo bamenye banayitegure baganire nabo bamenye niba umwana aravuye ari amakimbirane bavugira ukuntu bagomba kwitwara aba bafashe ariko nibura aho bishoboka abana babe basubiye mu miryango ariko aho bidashoboka babe bagumye aho hantu hamwe ariko bari kwitabwaho batari mu muhanda batari kwicwa n'inzara muri iki gihe izindi procedure zikazaza nyuma ya covid akareba uburyo niyo miryango wenda abantu bayigenderera bakayiganiriza uburyo igomba kwita ku bana byananiye n'abana bagashakirwa indi miryango kuko gahunda ya leta nuko abana barirwa mu miryango ariko ntabwo twakwishimira yuko abana baguma mu muhanda ngo nuko turima bidasanzwe cyangwa nuko imiryango ari amakimbirane mbere n'ibindi byose bari abana bagomba kuvanwamo bakajya ahantu bashyirwa bakajya n'ukuntu bitabwa n'abakabona ibyo kurya utukiri kuri icyo ngicyo hari umubyeyi umwe mperutse kuganira nawe wari wafashe initiative yo kugaburira bamwe mu bana bo mu muhanda bagira muri 30 n'abangahe akabaha igikoma saa 8 akabagaburira umuntu ukagenda neza ejo bikagenda uko yarishatsemo ubwo bushobozi hano mu murenge wa Muhima muri Tetero ubuyobozi bubonye tumuganirije biciye mu itangazamakuru baba bamuteye imijugujugu bati ibyo bintu ntuzongere ntiharekereka ntibyemewe ese uyu mubyeyi ko nta zindi ndonyi yabashakagaho aba bana iki kintu yari yakoze cyari kibi
cyangwa cyari cyiza noneho biri namahire nka mbashije guhura na civil society zirenze imwe iki cyo mugiye kugikora hiki kuko ngiye ku ruhande rumwe mbona abo bana barahutajwe n'uwa gahutazwa ibyo yakoraga ari igikorwa cy'ubumuntu ewe na mbere yo kubagenda banyu banyungana nagira ngira icyo nyivuga mbere na mbere abo bayobozi bakoze ibyo bintu bakoze nabi icyo bagombaga gufasha uwo muntu kwari kumufasha ngo wenda niba yabazanaga hatubarijwe amabwiriza ya leta kuvuga wenda abantu bashyiremo intambwe twarabasuye hagati y'umwana n'undi habaga harimo metero ebyiri bateye umurongo bakabanza kubakarabya intoki bakabasukira igikoma bakakinywera hariya hitaruye bakarya muri ubwo buryo biciye mu itangazamakuru bati yagape nibyo navugaga yuko ubuyobozi bwabikoze bwagize nabi nubwo ntazi impamvu wenda bitari ariko ntabwo bakoze neza icyo bagombaga gukora wenda niba barabonaga bino gukorwa wenda mu buryo butari bwo bari gushyiraho ubwo buryo ahubwo yari n'umwanya mwiza bari baboneye abo bana hamwe yari umwanya mwiza aboneye hamwe batiri bajya kubashaka nkuko twari tuvuga bagombaga gukorana n'izindi nzego za leta zifite abana mu nshingano zabo kino kigo cya NRS komisiyo y'igihugu ishinzwe abana n'abandi bafatanyabikorwa abo bana bakagira ahantu babashyira bagafashwa kubona ibyo kujya ubu abona abana barasubiye mu muhanda kandi ubuyobozi bwamaze kubibona navuga yuko icyo twakora ni ubuvugizi kugira ngo uwo muntu wari ufite initiative nziza niba wenda barabanye atari kwikora neza bajyaga kumufasha akabikora neza ariko niba abana barasubiye mu muhanda bagasubiraho kuri ya mibereho mibi njye ntabwo navuga yuko ababikoze bakoze neza So iracyari BTN TV ngenda cyari ndahiro Valence Papi n'ubusanzwe rika nerekeze kuri bene muhe kugira ngo atubwire nk'uruhare rwabo by'umwihariko turi kumwe nawe muri iki kiganiro buri ababyeyi baba mama baba bafite byinshi cyane ko aribo bamara amezi 9 kugise niyo tuvuze uburenganzira bw'abana bo rwose mbashimiye aha barya kuko byinshi rikabyivugire ariko turaza kwibanda kuri iri hohoterwa rikorerwa abana b'abakobwa cyane cyane muri ibi bihe bidasanzwe tunitegure ko iyi lockdown ubwo izavamo hazaza kese nzi ko sinzi nimba tuzabasha kuzijera ikaze urakoze papi nibyo bene imwe n'ubundi ishingwa yashinzwe mu bihe bikomeye navuga ko bitari byoroshye aho uburenganzira bw'umwana bw'umugore butari buhari na gato nicyo gihe bene mu yashinzwe hashize igihe kinini tumaze nk'imyaka 30 ariko rero muri iki gihe cya lockdown cyangwa cyo kuguma mu rugo ni igihe gikomeye cyane ntabwo ari kubana gusa iyo bigeze kubana byo biba ibindi kuko ari abanyentege nke nk'uko abagenzi banjye babivuze ariko ni kuri buri muntu wese usanga umuntu wese yibaza ndamera nte ndajya he ndakora iki ndabaho gute icyari kintunze cyahagaze rero iyo bigeze ku mwana wa wundi wari utegereje ko wa mubyeyi ajya gukora akazana bakajya noneho ntakijya gukora yego kandi uwo mwana agomba kujya uko byagenze kose nkiri naho ndashimira leta kuko ikintu cya mbere babanje gukora ibindi byose baravuze bati bihagarare ariko batanga ibiryo byari bikenewe cyane byari bikenewe kuko ku burenganzira bw'umwana umwana agomba kujya icyo ni ikintu gituma umwana akura iyo umwana atariye n'imitekerereze n'imikurire no kugwingira mu mutwe byose birahungabana rero iyo umwana yagwingiye kugira ngo uzamuzanzamure ntabwo biba byoroshye kuko aba yagwingiye ahantu hose guhera mu bwenge bwe kandi niba u Rwanda rw'ejo nibo tuba dutezeho ko aribo bazaba u Rwanda rw'ejo ni ukuvuga ko iyo umwana yabangamiwe iyo umwana uburenganzira butubahirijwe ni ukuvuga ko ejo h'igihugu ntahari so ubwo rero ni ukuvuga iki iyo tugiye rero mu bana muri iki gihe cya guma mu rugo ingeso mbi zose ziba kuko umuntu iyo adafite icyo akora atekereza nabi ahantu hose ashobora gukura icyatuma aba disitire niho rero babagabo navuga bataye umuco batifitemo ubumuntu batari abantu atari ababyeyi ari ababyeyi gito
usanga ariwo mwanya bavuga bati kariya kana nagahamagara nkagaha ibombo nkagahirindazi karashonje nta fanta gaherutse bigaheruka ibi nibi ugasanga bafatiranye wa mwana muri bya bihe bikomeye cyane aho wa mubyeyi nawe ari mu ntege nke agahinda kamutwaye noneho atanatekereza neza ugasanga umuturanyi yahinduye umwana we yamuhinduye igikoresho cyiwe kuko nta kindi afite akora ubwo rero urumva ko ni ibihe turimo bikomeye cyane umwana w'umunyentege nke ariko nanone ni umwanya mwiza nk'uyu tubonye nka civil society wo kukangurire ababyeyi nibo bantu ba mbere bashobora kurangiza iki kibazo cy'ihohotera ry'abana leta nibyo hari ingamba nyinshi yashyizeho hari amabwiriza hari amapolisi hari inzego nyinshi yagishyiramo ari mije profe ari ziriya komisiyo z'uburenganzira bw'abana ari komisiyo y'uburenganzira bwa muntu hari n'inzego z'ibanze hagiye hari abantu bashinzwe kurengera uburenganzira bw'abana urumva rero nko muri iki gihe bavuga ngo nimugume mu rugo uribaza ko abo bantu bose bari mu rugo ubu ngubu ni ukuvuga ko n'umwana n'umubyeyi wiwe ni ukuvuga ariko aha hantu niho hantu hari critical ku mubyeyi akamenya ati ese umwana wanjye arihe ari gukora iki ubu ngubu ari kumwe nane ndeke kujya kwihugiraho kuri telefone ndeke kujya kwirirwa ndi ku mafilme ababi bifite ndeke kwirirwa ndi mu nzoga yego nirirwe niyahuza inzoga ryame nasinze ntazi niba umwana wanjye yanariye ntazi niba umwana wanjye arihe ariho arakina nande kandi aho uturanye n'abantu hari abantu baba baturanye amazu barebana uturanye n'abasore b'abamotari abasore bakoraga amagare abasore abagabo bakoraga nta kazi ubu ngubu bafite ubu ni umwanya wo kugira ubwoba ukavuga ati ba bantu n'ubundi bajyaga gukora akazi bose ubu bose bari hano biriwe mu rugo ese umwana wanjye ubu ari kumwe nande ni umwanya mwiza rero kuko aha hantu ababyeyi batahafatiye iya mbere ngo ibintu bumve ko ari inshingano zabo ntabwo rwose leta izaza mu rugo rw'umuntu ikora ibintu byose umubyeyi yakagombye gukora ndabyumva leta ni leta igomba gushyiraho amabwiriza no guhana bihagije ariko nk'ubu turi muri guma mu rugo ubu koko urambwira ngo umuyobozi w'umudugudu azazunguruka inzu zose ajye kureba ko uburenganzira bw'umwana bwubahirijwe biragoye ariko ubu ni umwanya mwiza wo kugira ngo nk'ibi mukoze ndabashimira cyane muri iki kiganiro mwateguye ni cyiza cyane byibuze turabasha gukangurira ababyeyi ko nubwo muba muvuga leta ariko ni mwebwe bireba nimurebe umwana wanyu ese ari mu bikungu ese ubu ntari muri za facebook ntariho apanga n'uwo uri gusohokana mukana ese ubu gahunda zawe zose ntazizi igihe urebera filime igihe ujya kunywa inzoga ubu mukanya ntari bugutoroke inzoga arayinywa ayikuyeho muri ibi ko tubari dufunze uragenda ukayigura ukayinywera mu rugo igikuru twebwe ibyo ntabwo wenda tubishinzwe ariko dushinzwe kureba ese umwana wawe ubu ngubu uramwibuka icyo ariwe akora ubu ngubu rero ni umwanya mwiza kuko ni igihe kiri critical ni igihe kigoye cyane tuba dusanzwe tubona inda zitegwa bari mu mashuri bari bize ariko ibibazo bari mu rugo ni ukuvuga ko ni igihe gikomeye cyane ku mubyeyi cyane njyewe ndakangurira ababyeyi cyane ababyeyi b'abamama nubwo ubu ngubu hari n'abagabo bafite imico myiza usanga nawe barafashe iya mbere barahari ariko nanone mefia ntiwite kuri wa mugore w'inshuti yawe hari igihe uturana n'umugore agatangira akabara amezi y'umwana wawe uriya mwana atangiye kuzana ibibere umwana utubere ukabona ariho arareba umwana wawe kugira ngo ni impuhwe ariho arabara amafaranga azamubonamo namara nabona aha mucuruzi akamureba ukuntu umwana wawe ariho agenda yevuriwe akavuga ati akamwiyegereza akamugira inshuti kumbe ni ukugira ngo azashobore kumugurisha azashobore kumukuramo amafaranga
ababyeyi baratanye harababyeyi batakigira umuco aho koko umwana wa mugenzi wawe kumubona ari mu cyaha ngo umucyahe umve biguhangayikishije ahubwo ni wowe uri umushora mu busamba so ni ubu rero ni igihe cyiza ingira ngo ni umwanya mwiza tukangurira ababyeyi na leta bagenzi bange bavuze cyane ku kibazo cy'abana bari mu muhanda ni ikibazo gikomeye cyane muri mu rugo cyane cyane ku mwana w'umukobwa ku ruhande rwawe ubona nk'uruhari cyane rwa bentimuwe muri iki gihe cya lockdown n'abana b'abakobwa twagarutseho uruhare rwa leta ni uruhe uruhare rw'umubyeyi ni uruhe ese uyu mwana we uruhare rwe rwa buruhe urakoze uruhare rwa leta ni umubyeyi nyine niko tubivuga leta igomba gushyiraho amategeko leta igomba kureba ko amategeko yashizeho akurikizwa tunibuke yuko ishyiraho amategeko ariko abantu babishyira mu bikorwa n'abantu niyo mpamvu hagomba kuba ingamba zo kugira monitoring zo kureba ese ingamba tuba twashizeho ko tubizi ko ababishyira mu bikorwa ari abantu bose iki ese abantu tuba twashizeho ni inyangamugayo hakabamo icyo kintu cy'isuzuma bakamenya kureba ese abayobozi bo babikoraho gute kuko ari igihe usanga nawo mu bayobozi arimo ababyica babishaka uruhare rw'umubyeyi ni iki nibyo nahereyeho jyewe cyane buriya leta ndabyemera ifite uruhare rukomeye ariko uruhare rwa mbere ni umubyeyi umubyeyi uko niwe ubana n'umwana aba yaramubyaye nk'uko wabivuze kubyara umwana ukamutwita amezi 9 warangiza ugafata ukajugunyaho yafuma no kutamubyara ni injangwe itajugunya abayo irresponsabilité iri trop lourd iragoye iraremereye sinzayishobora nahitamo kuyireka yego kuko iyo ufashe umwana ukamubyara ugahita ujugunyaho ukigira mu byawe ukigira mu bindi bikushimisha ariko umwana wamujugunye numara kugira imyaka 70 ibyo wamukoze byose azabigukora niba abana bazi ugasanga yaraje imitungo ya nyina aho babaye ibiharamagara mu kinyarwanda cyeruye hatagira umfatu wo kundi rwose wagora ntanakwite ntabyo wakoze ntabyo wamutoje kandi urabizi icyo uhaye umwana ni cyawa icyo bibye ni cyo usarura urumva rero uruhare rw'umubyeyi ni ikintu gikomeye nitureke gukomeza kuvuga leta ahubwo nk'ababyeyi ntibaganirizwe ni habe ibiganiro ngewe hari igihe iyi lockdown ije nk'abe ni muwe cyangwa nkange Verdiane ku giti cyanjye nari icyo ndavuga nti coronavirus yaraje koko ni icyorezo gikomeye kibangamiye isi yose ibintu byose byarahagaze kuko ni ikintu gikomeye rero ni ikibazo cy'abana gihohote niba gifate ko ari ikibazo gikomeye nibiba na ngombwa kizahagarika ibintu byose abantu bakicareho abantu bakimenye urona corona nta muntu n'umwana azi corona nitwicare hasi twongere tuvuge duti corona ko yaje ari icyorezo gikomeye tubizi si kuhohotera umwana ukamusambanya cyo si ikintu gikomeye cyo ni cyakagombye guhagarika ibintu byose indege zigahagarara imodoka zigahagarara abajya bakareka kujya tukicara bagafata amasengesho bakagishaka umuti bivuye mu mizi umwana azakura yumva ko gukurira mu gihugu nk'u Rwanda nk'uko twebwe tubivuga ubu ngubu nk'abagore turavuga tuti kuba mu Rwanda nicyo gihugu cya mbere kuko twebwe turabibona ni ahantu umugore rwose ubona ko uburenganzira bwiwe bw'ibanze leta imushize so niba umwana rero ashobora kuvuka akavuga ati ubu ngubu bari Burayi hari abantu baduterebunya baravuga ati mu Rwanda byibuze uwama nkahagera wangira akanyoni nkaba ndi mu Rwanda muri iki gihe cya coronavirus kubera iki ingamba zihari kubera ukuntu strategi bayifashe kumva bigitangira so ibintu byose ntibihagarare cyane cyane iyi corona ituvanemo imbaraga nyinshi cyane zo kumenya ko ikibazo cy'umwana gikomeye yego ugomba kugihagurukira
So ngaye ngukorero kigano kiracyari uburenganzira bw'abana kuri BTM TV ngende ndahiro Valence bapidushimira n'abatumirwa bacu ariko abashobora gutanga ibitekerezo kuri nimero twabahaye mureba kuri screen yanyu ushobora kuduhamagara cyangwa se ukatwohereza ubutumwa bugufi turi kumwe na Verdian turi kumwe na Damien turi kumwe na Evariste bose nabafite aho bahuriye n'uburenganzira bw'umwana ariko se muri iki gihe noneho kidasanzwe kwanagarutseho ubona hakabaye hakorwa iki aba bana turimo kwibaza kubijyanye n'imikurire yabo uburenganzira bwabo icyo bakabaye bakorerwa noneho muri iki gihe cyamage bwo birimo gukorwa mu buhe buryo ndacyari ndahiro Valence Papi ikiganiro cyo kirecyari komeje turabitaba ku murongo wa telefone ndetse n'ubutumwa bugufi turagenda tubusoma BTN TV allo urabanza wivuga amasina yawe utubwira aho uherereye ikibazo cyangwa sinyunganizi Emmanuel yego uherereye he mu karere ka Nyanza Ego. Urabona muri iki gihe cya lockdown ibijyanye n'uburenganzira bw'umwana mu karere ka Nyanza burimo kubahirizwa mu buhe buryo muri ako karere cyane cyane aho mu byapa ni hamwe mu hakunda kugaragara umubare w'abana bo mu muhanda ndahazi cyane ubu ngubu bimeze bite aba bana babayeho bate turagushimiye cyane uyu aherereye mu karere ka Nyanza ati muri iki gihe rwose na leta ntago yicaye ngo isinzire ahubwo ikibazo bakigize icyabo ati ndabemera cyane mukora akazi neza kandi icyo kiganiro ni cyiza urakoze cyane abana twari tu yesha okay BTN TV allo gabanya volume ya televiziyo yawe yego gabanya volume ya televiziyo tubashe kumvikana witwa nduherereye okay uhamagara aje agerageza abanza gabanya volume ya televiziyo ye kugira ngo tube twabasha kumvikana kuko ibitekerezo byanyu ni inyamibwa tugomba no kubishingiraho kuko uburenganzira bw'umwana ni ngombwa kugira ngo bwubahirizwe ejo bundi nzaba mvuye kuri izi mikoro hari abo bana turimo kubyara abo bana barimo kubyiruka nabo bazicayeho kuko ahandi habanje abandi abari mu nzego z'ubuyobozi bari mu ntebe zabanjemo abandi niyo mpamvu tutaharaniye uburenganzira bw'umwana muri iki gihe ejo heza h'igihugu ntaho twabona ntaho rwose BTM TV allo yego ati twebwe abana tubana nabo mu rugo ariko hari abo ubona bikinira umupira mu muhanda bigatera impungenge z'uko bakwanduzanya kandi kukeru kabugo ni kukeru ka rugondo aha ni hehe ibintu bimeze nabi pe inzara igiye kubanyicana ncumbitse irwamagana mu murenge wa Gishari kandi n'umugabo wanjye aheza i Kigali nawe sinzi uko abayeho
umwana ambaza impamvu atariye nkabura icyo musubiza. Mbese ubuzima bumeze nabi cyane, urumva ko uburenganzira bw'abana banjye bwo ntabwo bafite. Ari mu karere ka Rwamagana. BTN TV, alo. Abaduhamagara mugerageze mujye muhamagara mufite icyo muvuga mudashaka kubipa kugira ngo abandi babashe gutanga ibitekerezo. Mwaramutere neza gitondo cyiza abo bana mwabasha murabashaka hiki muri iyi minsi kureba ari bibazo byakabaye bisengerwa mwabaretse. Yuko ko wanditse message wanje gutekereza. BTN TV, alo. Yego yego, bakwita ndwerereye he? Witwa yego yego. Yego. Ariko nubwo turi muri lockdown turimo kureberamwe uburenganzira bw'abana nuko bwakubahirizwa. Wowe ku ruhande rwawe ubona muri ibi bihe bidasanzwe umwana kugira ngo adahungabanywa ku bijyanye n'uburenganzira yakabaye ahabwa hakorwa iki? Ubona hakorwa iki kugira ngo uburenganzira bw'umwana budahutazwa muri ibi bihe? Ego. Ego. Yego ndakumva. So ati munsurize na Papa Diane. Ati mwaramutse neza abo bana icyambere cyo nimubanze mubakure mu muhanda. Ibi izi message nimwe zireba. BTN TV, alo. Mwaramutse. Mu murenge wa Rwiru. Ego. Ego. Erega nubundi nta muntu usanzwe abita muri buri buzima bwo ku muhanda ahubwo nicyo batoraguraga ntibakigitoragura. Restora zirafanze, bare zirafunze. Ego. Uweza afite icyahabe? Ku ruhande rwawe ubona hakorwa iki? Ego. Ngaho gira ubutumwa ugenera abantu bafite uburenganzira bw'abana mu nshingano twatumiye. Niyo mpamvu twabatumiye, gira icyo basaba kugira ngo ubwo bw'uburenganzira bw'abana bwubahirizwe. Ubutumwa
Yego. Mhm. Mu bikorwa. Yego. Ego. Ego. None ushinzwe umutekano yakora iki kuri uwo mwana yamubyutsa muri yo ruhurura karara agenda nawe patruye yakora iki Yego Oya ubwo nawe nyine urumva ko mugomba kubafasha kubera ko ubwabo ntibihagire namwe muzajya mubabera imboni Gut. Ego. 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 Yego. Ibyo cyo ni ikibazo kiri rusange tuzakomeza kugikurikirana murakoze cyane. Evariste yabivuze ko umwana agomba kugira uburenganzira bwo kurya inyina ubwurumbo ubwo burenganzira ntabwo ari kubona. Naho nzahagera rwose. Urakoze cyane. Yego. Erega ni bose ntago turagiro ni bose yaba bene muwe yaba ari prodore yaba krado bose ni umuzigo bagomba kwikorera. Yego. Turagushimiye cyane. Santa sana, reka dusomeye na message nk'eshatu cyangwa enye ubundi tugaruke twakira Evariste kugira ngo atubwire kuri ibibazo ndetse n'uwagira icyo amwunganira mu batumirwa turi kumwe araza kutubwira ndetse n'icyo bagiye gukora kugira ngo uburenganzira bw'abana abari kudutelefona bose urumva ko icyo bahurizaho ari uburenganzira bw'abana noneho muri ibi bicu natwe mutuvuganire ntago mugomba kureba abana gusa we icyo kigari uyu mugabo uyu muntu wayi message ndamya ko niho nayifite ayiza katurambikamo ibibando icyo kiganiro ni kiza pe kuko ihohotera ry'abana babangavu cyane cyane abakobwa byabaye icyorezo muri iyi COVID-19 abana bose
bari mu rugo ababyeyi bakwiye gufatiraho bagatangira kureba uko bagarura uburere bw'abana kuko bigaragara ko ababyeyi bataye inshingano ababyeyi nibiganirize nibaganirize abana birinde ubusinzi birinde amakimbirane mu rugo babe abatoza beza ni Bishop Safari mperereye igikondo Bishop Safari urakoze cyane ku musanzu wawe ufatika mfite mfite ubwandu nabana n'ubu mugatuma tumaze iminsi itatu tumaze iminsi itatu nta kintu tunarya twabaho duti uherereye hehe wowe ufite inimero iherwa na 52 yanditse ubutumwa burebure agira ati mwaramutse neza ni muhawe n'Imana Valentina w'Ingarama muri Gatsibo abo bana bo ku mihanda leta nibakure ku mihanda ibiteho kuko ubuzima ni danje murakoze cyane yohereje na nimero za telefone mwaramutse neza ni muhawe n'Imana Valentina n'Ingarama muri Gatsibo abo bana bakurwe mu mihanda leta niba kure mu mihanda ibiteho kuko ubuzima ni danje murakoze nimero yanjye ni yingiyi n'ubundi nimero yatu twayibonye keretse nimba hari ikindi wifuza ko twakoresha iyi nimero yawe hari abantu badaha umwanya agaciro urugero hari umwana nzi wahohotewe ababyeyi be babigizemo babigiye kurega bagiye kurega basanga umugabo yatanze ruswa bamugira umusazi nitwa Ange merereye imuhanga ikibazo ni iki kuki badafata igitsina gabo cyahohoteye abana ngo babahanire mu ruhame uyu bamwita Ange aherereye imuhanga iyo kese y'uwo mwana wari wahohotewe iteye ite ongera uze kuduha ubutumwa cyangwa uduhamagare ku Cyeru Kabugondo ni mu murenge wa Mugina Kamonyi mu mateka no mu kumugina wa jenda wa Kabugondo mura BTN TV alo rika ubutumwa ndetse n'ama message tube tubicumbikiye ahanga kugira ngo tube twabasha gusubiza bimwe mu bibazo twagiye tubazwa yaba ari kuri message ndetse n'abagiye bahamagara murakoze papi ngira ngo ibibazo byagarutseho n'ubundi cyangwa n'ibitekerezo byinshi byatanzwe byose biragaruka ku burenganzira bw'umwana muri iki gihe kidasanzwe ariko hari n'abagarukaga yuko uretse n'abana n'abantu bakuru bafite ibibazo cyane cyane by'imirire cyangwa byo kutabona ibyo kurya muri iki gihe n'ubundi uburenganzira bw'umwana bugera no ku babyeyi nuvuga ngo umubyeyi yabayeho nabi umubyeyi adafite ibyo kurya umubyeyi atatabonye ibyo kurya ngo ateke n'umwana ntago ashobora kubibona byumvikana ubwo burenganzira bwose buhita buhutazwa ngira ngo iki ngiki nka karado twigeze no kugitangaho ekeresoma mu minsi yashize hari Twitter twakoze isaba inzego za leta ko mu buryo gutanga ibiryo bigomba gukurikiranirwa hasi bakamenya uburyo ibyo biryo bitangwa neza kandi bikagera ku bantu bose babikeneye none by'umwihariko ariko niba urugo rurimo umwana cyangwa rurimo abana babiri bakaba bari kuburara batarana ibyo kurya urumva nibyo nawe mvuga yuko mu gutanga n'ibi biribwa hakaba hashingira ku miryango itishoboye cyangwa idafite kwa kundi bayeho ariko bakibanda cyane cyane ahantu hari abana bashobora kuburara bagahura n'ingaruka mugendo wanjye Veridiane yavuze zo kuba bagwingira cyangwa gwingira bukiyongera no ngo ibi bintu byongera ibirebwe barebwe abantu mu by'ukuri bakeneye bya biryo hari abantu batarahabwa n'umunsi rimwe njya mbyumva cyangwa nk'abantu nk'uko n'abandi babyivugiye izo nzego z'ibanze zigira abaturage zidentifiye mu by'ukuri kuba ko abantu bakeneye bya biribwa babihabwe ariko turavuga ngo ni ugutanga ibiribwa wenda bamwe ntibabibone kandi babikeneye icyo ngicyo wenda gikwiye kongera gushyiramo ingufu ariko nanone abantu bafite umutima utabara nabo tubatuza abo duturanye badafite ibyo kurya ababishoboye nabo twe tugerageza kubafata kubafasha Bishop Safari ni n'umuyobozi wanjye bivuze neza yuko imiryango muri iyi minsi igomba kwirinda amakimbirane ashobora gutuma n'abana b'abakobwa banyonyomba bakajya mu baturanyi gushaka wenda
amahoro baburiye mu rugo wabo bakabahura n'yaho terwa abana bakaza mu mihanda hara nk'ubu ngubu turi mu bihe bya corona ariko ushobora guciduka ari umwana uje mu muhanda kuba ari uko mu muryango wiwe harimo intonganya zigutuma wa mwana atariho neza harimo amakimbirano ari gutuma wa mwana atisandura muri rugwaro rwo akabona ikimworo yarukoza mu mihanda birashoboka kandi akaza gahuramo n'ubundi nazangaruka mbitwavuze rero twite ku burere bw'abana bacu dusubire ku burere bw'abana bacu abana bacu tubigishe umuco nyarwanda tubarere neza tubigisha no kubaho mu buzima nibyo tuhora tuvuga cyangwa umuntu abavuga nuvuga ngo abana no muri iminsi turimo bagomba no kumenyeshwa ibihe turimo ibyari byo hari abana benshi bari gutungurwa no kubona wenda batari kujya ku ishuri akabona atari kubona abagenzi be biganaga akabibwa ibyari byo abana bagomba gusobanurirwa n'ibihe turimo ibyari byo bakamenya niba n'ibyo biryo wenda habonetse bikeya bari basanzwe babona byinshi bakabasobanura uburyo bagomba kubana na bya bikeya bafite umwana w'umukobwa agatozwa yuko niba babuze ibyo kurya bihagije cyangwa batamubona ibyo yifuza kubera ibihe turimo bitaratuma wamuturanya mushuka cyangwa babapangaye baba mu gipangu bamushuka bakabana musambanya kubera iyo mpamvu numva icyo nacyo ni ikintu kigomba kwitabwaho cyane ngarutse rero ku by'abana mu mihanda byakomeje kugarukaho cyane turongera kubishimangira cyangwa turakomeza kubikora ubuvugizi mu by'ukuri n'inzego za leta niba ziri kubyumva zibyumve iki ni ikintu kibabaje giteye n'agahinda giteye n'ipfunwe ntabwo twakabaye turi mu nzu dusinziriye turyama twirirwa tuvuza za mikoro ngo abantu bagume mu rugo tuzi hari abana bari mu mihanda tutari kubwira batafite ahantu bari bujya hakwiye kuba nk'uko natangiye ngo nitugume mu gihuru hakwiye kuba nk'uko natangiye mbivuga muri buri murenge cyangwa ahantu abana bo mu mihanda babaga turahazi na mbere ibindi byose ngira ngo na kino kigo gishinzwe iguramuco cyatangiye gahunda niyo kubabarura no kumenya ibibazo bafite iwabo mu ngo noneho muri bihe bidasanzwe kubera ko tuzi ahantu bari basanzwe bari dushyireho ingamba nishaka bari umukwabu w'umunsi umwe iminsi ibiri iminsi itatu iminsi ine ariko duhiga abana ahantu bari muri bwa buvumo ahantu bari muri za ruhurura tugira ahantu tubashyira dufata ikigo tubashyiremo bafashwe kubona ibyo kurya bafashwe kubona ibyo kwambara bafashwe kubona amazi yo gukaraba bafashwe no guhabwa ubutabazi bw'ibanze bwatuma barindwa erega nibabonwe hadakozwe n'uwo mukwabu uko barumva nibarike gukangwa babiyegereze n'abantu bumva ntabwo numva ukuntu umuyobozi ubafite mu nshingano avuga ngo ntahura nabo ku buryo haba iyo mikwabu mu gihe itangazamakuru ribashaka rikababona bakanavuga ibibazo byabo nibyo nahoze ntangira navuga yuko impamvu ahubwo bikanga abo bayobozi bafite mu nshingano ni igihe ni cya gikabwe ni kwa kubafata bakabakubita ni kwa kubabwira nabi bababona bakababona ko ari abaje kubagirira nabi aho kubabona mu ndorerwamo yagiye kubagirira neza nyine ahangaha ikindi nanashingiraho none nuko ikindi nasaba bano bana nk'uko bagenzi banjye bavuzeho mu mihanda abenshi bafite imiryango ntabwo bose ari uko badafite imiryango nkibaza umubyeyi uri mu rugo uryamye muri uyu munsi mu gihe cya covid azi ko umwana ari mu mihanda utagira n'uwo mutima nubwo yaba atuye imuhanga bwe tubenda ngiye hari umwana wanjye nari mfite ariko amakuru yo mperuka yari ari mu muhanda i kigali mwafashe kubona umwana wanjye nkeka nta mubyeyi n'umwe uratera iyo ntambwe yo kuvuga ngo hari umwana wanjye ntari kumwe nawe muri ibi bihe bidasanzwe agire n'uwo mutima wo kuvuga ngo ubuyobozi bumufashe kubona wa mwana nk'uko tubivuga leta igomba kubishyiramo ingufu ariko mugenzi wanjye Vediane yabivuze neza yuko ababyeyi nibo ba mbere nitwe tugomba kumenya niba ntari kumwe n'umwana wanjye ni kujya mu buriri nkasinzira mu ruhe rwego nzi yuko umwana ari mu muhanda wenda mu bisanzwe twaravuga twenda arabasha gutambika wenda kugenda abona ibyo kurya abona iyo misiri ariko se ubungubu umubyeyi ari kuryama agasinzira azi yuko umwana abayeho gute dufashe uruhare rw'umwana ni uruhe urw'umubyeyi ni uruhe urwa leta ni uruhe societe civile zo umukoro mufite umukoro dufite nka sosiyete tuvira ariwo mpereye mbere na mbere natwe ntabwo turi kugenda nk'abandi bose turi gukorera mu rugo ni ubuvugizi nk'ubu tuba turi gukora kugira ngo na za nzego ziri kubyumva hagire igikorwa b'abana babona mu mihanda abana ubwabo noneho nabona uko ntabwo bumva televiziyo ntabwo bumva bareba televiziyo ndabizi ko batayireba noneho hashyirweho bwa buryo leta ishyiraho bwa buryo b'abana bari ripotinga izo drone ziri kunyura hejuru zibwira abantu bagume mu rugo zihanyure zihamagarira abana bari mu mihanda aho bari hose kuza ahantu bashyize baraza niba ari Nyabugogo bashyize agapose barabakiraho niba ari Kicukiro bahaze izo mikoro turi kunyuza muri karitsiye tubwira abantu ngo bagume mu rugo tuzinyuze muri izo hafi y'izo za ruhurura duhamagara b'abana baze hahandi twateganyije bagomba kuza noneho nitubona umwana umwe cyangwa abiri batatu bane baje hahandi tuzabatuma abandi bagenzi babo kandi bazaza ngira ngo ubwo ngubwo wenda ikindi tuzasaba na bagenzi banjye turuze kwivuga nka sosiyete sivile ni uko natwe baduha uburenganzira tukagenda noneho tugahabwa uburenganzira bwo kugenda tukajya kumapinga abo bana ibyo dushoboye gukora tukabikora niba no kureba aho twabashyira natwe tukabikora tukabigiramo uruhare ariko ntabwo twakwishimira yuko tujya mu nzu tukaryama hari abana bari mu binani hari abashobora gupfa hari abashobora kurwara izo ndwara nabo badafite n'icyo kurya yego maybe kunganira Evarisa bivuze neza uruhare rw'umwana ni uruhe ni bya bindi biragaruka ku babyeyi nituganirize abana tubereke umusozi uhuma n'udahuma tubereke ikintu kibafitiye akamaro ntabwo uzumva ikibazo cy'umwana
mugiye muticaye hariya ngo muganire nkuko wabivuze ngo ubona abanyamakuru kuki tubabona kuki abayobozi batabona ese kuki umubyeyi umwana atamubonamo nk'umuntu umugirira neza nuko buri gihe abayitaye kubye nite kubyumwa ugasanga rero ya affection kwa rukundo rwakagombye kuba hagati y'umubyeyi n'umwana yego rukabura so uruhare rw'umwana nibaza ko abana nabo bagomba kumenya ko ari u Rwanda rw'ejo bagomba kumenya ko nabo bafite inshingano twagomba kuvuga duti ibibi byose tubite ku babyeyi ariko n'abana bagomba kumva ko bagomba kugira uburere bagomba kumva ko uburere kubaho neza kwabo nabo babifite mu ruhare yego hari ukareka kujya mu bintu udafitiye ubushobozi ugasanga umwana ari mu wa gatatu secondaire ariko arashaka gutunga telefone ya miliyoni arashaka kujya muri salo y'ibihumbi 15 hari salo y'igihumbi nta mafaranga akorera kuki imba umubyeyi wawe akubwiye ati nkuko bibarisa yivuze uno munsi ibi bibyo ntabwo turi bubibona kuko turi mu bihe bikomeye umwana nabyumve gucyo ko turi mu bihe bikomeye agi ibiryo bihari nimba yabonaga gafiriti amavuta akaba yarabuze namenyera kawunga kuko ubu nibanyurwe muri rusange abana nibanyurwe ariko ikindi nanone nkaza kuri societe civile akazi kacu n'ubundi n'ubukangurambaga no gukurikirana abayobozi tukakorana bya hafi n'ubwo societe civile kuko natwe tuva mu miryango natwe turi muri abo bayobozi rimwe na rimwe usanga n'umugabo wawe ni musaza wawe n'inshuti yawe ntabwo ari abantu bari aho bashyizweho baturutse ahandi hantu ntabwo ari abanyamahanga ni abantu tubana umunsi ku munsi niba umugabo wawe ubona ariwe akora ibintu bitari byo cyangwa umugore wawe kuki utamwegera ukamubwira ati icyo uri gukora ntabwo ari cyiza icyiza ni iki ngiki nk'umutinyi kuko nawe ni umuntu ashobora kugira intege nke ntitureke kumva ko ibintu byose ari bibi ni umuntu ariko se wowe uramwegera ukamubwira ati ibi bintu urimo ukora si byo mbere y'uko unamujyana ngo mwararaze ariko hari imico tugira natwe ya kimuntu ugasanga aho gukosora umuntu aho ugiye ubonye ikintu gituma umusenya kuki dusenyana ugasanga umunyamakuru nibyo singiye kwibasira abanyamakuru aya nta kibazo uvuze ko nyirugwa pfese w'ubumwisha ugasanga umunyamakuru abonye ikintu nibyo ese ubujyo uriho gitangaza ni gute kubujyo uriya muntu erega buriya gutangaza wenda nkiri aho ngaho inkuru cyane cyane unabivuze neza itangazamakuru ahanini twe dufokasinga ku kitagenda kugira ngo kibe cyabasha kugiye gikosoke kuko buriya igihe imbwa iri y'umuntu si inkuru ariko igihe umuntu ari y'imbwa ni inkuru nicyo kintu nabwiye bivuze ko tuta nk'abantu bakorera igihugu cyabo twese nidukorere hamwe twese nidukore nk'abantu bakora bafite intego yo gukora ikintu mu buryo nyabwo atari ugukora mu ntego yo gushaka gusenya kuko urumva turi abantu uraza umfate ntangeho ikintu ukifate uzuntuke ndimo nkora ikintu ndiproteja ugasanga bya bintu uharaniye ko bikorwa neza ntibikozwe kandi hari uburyo bwiza nidukoreshe uburyo bwiza uburyo bw'amahoro bwo kuganira dialogue collaboration nimureke dufatanye nimureke habemo compassion nimuriya mwana Evariste bavuga ati umwana uri mu muhanda arababaje ese wakwishize mu mwanya ukareba nimba ari umwana wawe jyubanza ikintu cyose ugiye gukora jyubanza ufate wambare inkweto ushyire mu kirenge cyawe urebe uriya mwana w'umuturanyi ngiye kujyana gushora mu ngeso mbi ese ari uwanjye nabigenza nte ese kiriya kigabo ubonye kiriho gisambanye umwana uye ugasanga fese warebaga wayirebye nabi wakwitegereza ugasanga ni wa mukobwa wawe urangije universite ese urumva uko ubyumva ese uko ubyumva utekereza ko na mugenzi wawe atari ko abyumva si uri umuntu so icyo rero navugaga ibihe byarahindutse nimureke tujyane n'ibihe turimo yego
tuvuge guti umubyeyi kera giye nibuka kera wasangana umubyeyi ntiyize ntiyagize gute ariko yabaga ari kumwe n'umwana ahantu hose mu isoko ikizuba kikagukubitakaza n'umutaka akagutwikirira ariko muri kumwe ariko ubu ngubu no gufata umuyaya n'uzongera no kumenya ko umwana yanariye n'uzongera no kuhindura lenje y'umwana wawe n'uza muhindurije pampers niba ari pampers cyangwa lenje kandi ari umwana wabyaye urumva ikibazo dufite muri iki gihe ni twica ababyeyi nibigaruremo ubumuntu ubigaruremo ubuvyeyi ibihe byarahindutse ndatuba twirukanka tuzinduka twirukanka tujya mu mirimo ariko nibigukureho inshingano ufite z'urubyeyi yego akazi kose wakora waba ministre waba ucuruza inyanya waba ukora mu biro waba ukora muri societe civile bikore kuko bihe turimo ugomba gukora mugafatanya ariko ntibikakubuze inshingano za kibyeyi nimba abo bana bacu ubungubu bakoresha za internet bakoresha za whatsapp mubyeyi ese wowe ugerageza nawe kuzijyamo umenye ibihabera ugerageza kwinjira muri ibyo umwana wari wavugana nabyo ese muradani kumbwira ese uri kumwe nabaye bashuti muri kumwe muri facebook yego yaragira ati mwaramutse neza ni Samuel Irwamagana nge ndabona uburenganzira bw'abana muri iki gihe cya COVID-19 ku bakobwa hari abazatwara inda bitewe n'uko hari abari baragiye nko gusura abasore b'inshuti zabo bakabura uko bataha kuko ingendo zahise zifungwa mu buryo butunguranye akaguma muri ghetto mpaka igihe bazafungurira urumva ko bamaze kwishyingira ikifuzo cye nuko ngo bakabe bafungura byura abana bakabona uko bataha ese mugani hazakozwe nk'ukureba uko ingo zibayeho n'abantu babana n'abandi muri ibi bihe mukareba ko muri aya mazu mudashobora kuzasanga mutwana tw'udukobwa twahejejwemo byakorwa gute ahubwo mwebwe ndumva icyo ari cyo kintu ngiye kubaye mbabaza urakoze cyane ngira ngo nyabije narimbajije ngo byakorwa gute ubu twagombye kumenya na gahunda nyine turimo urumva icyo kibazo yarabajije ni ikibazo yenda cy'umwihariko birashoboka yenda ko bishobora kuba hari abo byabayeho ariko nta nubwo nyine twanabishima kuko biri muri kwa kuduhoka kw'ababyeyi n'abana mugenzi wanjye Viridiane yahoze avuga niba hari hari abana bishoriye bakajya gusura abasore muri gito bakagumayo ubwabyo ntabwo ari ibyo gushima ibyo gushima nta n'uwabishyigikira nta n'uwabibyinirira kuko byaba bibabaje kuko ubundi ibyo bakoze ntabwo byemewe byaba bibabaje rero habaye hari byaba byarabayeho mu rwanda niyo mpamvu hakagombye gukorwa research ariko ngira ngo nubundi umuntu wagize ikibazo rega nubwo turi muri lockdown ariko ntabwo ngiye ko umuntu wari kuba afite ikibazo kimeze gutyo wari kwegera uwateza avuye butarakaza muri Kigali bagahita bafunga yava hano i Kigali avekire jambe akagera ntuza ibutare ibyo ari byo byose ibi bintu nyamara dusesenguye tunabishakije dushobora gusanga izi kesi zihari pe ntabwo mbihamya sinanerekwa ni ngombwa yuko tugomba kubimenya ngo iki kiganiro nacyo kigize icyo kivuze abari kucyumva niba hari umuntu ufite ikibazo nk'iki batangiye amakuru batanga amakuru urakoze cyane yitwa Ange aherereye muhangara agira ati ariko papi mwagiye mureka kudabagira wamara gatatu utararya wahura n'igisaza kikaguha amafaranga agutunga wayanga noneho se ikiba gisigaye ni iki kugusambanya mutuvugire sorry message sincika ati kugusambanya mutuvugire ababyeyi ntago bari kutwitaho nkuko bikwiye bitewe na mikoro murakoze gatwitabe telefone nk'eshatu tugaruke dusoma ubutumwa ubundi tugane no ku musozo kuko bacu mugani ngakaryoshye ko ntago gahora mwitama BTN TV allo amahoro y'Imana Abdul uherereye he yego
Yego. Tubarerere mu muhanda aho ngaho twaba tugiye kubarerera mu muhanda ubona nta kindi societe civile cyane cyane abantu bafite uburenganzira bw'abana mu nshingano bakabaye bakora kurenza uko bajya kwishyura mitiweli y'umuntu batazi icyo gihe se ibaruriza abaryara database zabo zizavaye allo ndakumva Yego. Cyane. Ubona hakorwa iki noneho urakoze cyane ngaya nguko icyo buriya muraza kugira icyo mugisubizaho reka dusome n'ubutumwa aragira ati mwiriwe nasabaga nimero abo batumirwa ndashaka inama zabo murakoze Bura nimero muraza kuzibaha bababonaho kugira ngo warashaka inama zanyu kugira bura nimero raza kuzandika bibwirira ikibazo afite ntashaka ashaka kugishyira ku karubanda BTN TV allo allo uhamagara ntavuge iminota yo yatugendanye aze kwihangana mwaramutse BTN yemwe ubu ihohoterwa ry'abana haraho ryabaye nk'umuco ngewe mbifitemo ubuhamya nahohotewe n'umuntu wanderaga mbibwira umuyobozi w'inzego z'ibanze baranyihorera bigeza nubwo bamucikisha ajya muri Kongo aha nibibazo pe kwivuga ndabona bitari ngombwa murakoze cyane none suherereye turamenye ikibazo cyo giteye gute ko kwagohoteye n'urujya guhohotemo jumenye gutanga address z'uko akabaye ufashwa kuko uvuze ngo kwivuga si ngombwa ntunatubwira aho uherereye kugufasha biragoranye cyane mwaramutse twebwe duherereye twebwe mu ruhetse dufite ikibazo gahunda yaguma mu rugo mu gufasha abaturage iyi message afatanye cyane ntago iri kutugeraho mudufashe mudukorere ubuvugizi abana bacu bone uko babaho bonjour nitwa Bernard nasabaga ubufasha mfite akana mbana nako ariko inzara iratwishe kubera kubura icyo kurya twibera mu nzu nta gusohoka ni Bernard Kicukiro niho dutuye murakoze Kicukiro ahagana he Bernard mujye muvuga mu buryo buri physically ahantu umuntu yababona papi natwe dufite ikibazo cy'inzara hano kukamunyi mu murenge wa gacura bwenge umugabo yakoraga akazi ko kumotara kandi mfite abana batatu nimutuvuganire pe naho ubundi turashize yohereje ubutumwa budafite icyo bwanditseho aragira ati ntuye muka mfite ufite ubwandu ngatuye mu karumu atuye karuruma kuva batangiye gutanga ibiryo ntago barampa kandi mfite umwana ufite ubumuga uyaherereye karuruma ni karuruma hagana he mu cye gice afite umwana ufite ubumuga kandi nta kintu arabona
Ni Hategekimana Emmanuel ndi Rutsiro abana turi kumwe mu rugo babitayeho murakoze cyane reka twitabe telefone hanyuma tugane ku musozo kubera ko igihe cyatugeneye kandi hari n'ibindi biganiro bigomba guca kuri televiziyo tutaza kugira icyo tuza kubangamira BTN TV allo Hayindi telefone turi bwitare ntayo rika mpere kuri bene impuhe kugira ngo mu masegonda make cyane kuko iminota yatujyanye dusigaranye iminota 2 mu masegonda make cyane kugira ngo ugire ubutumwa ugenera ababyeyi umukoro societe civile ifite icyo musaba inzego bwite z'ubuyobozi inzego za leta kuko hagiye muri societe civile hagiye humvikana kudahuza hagati y'inzego za leta na societe civile kukijyanye no kuba uburenganzira bw'umwana bwanozwa noneho kuri ubu muri iki gihe cya lockdown hagiye gukorwa iki urakoze papi ubutumwa natanga ni ku babyeyi nuko naherekare mbivuga nidusubire mu nshingano zacu za kibyeyi tuganiriza abana bacu tumenye ibyo bakeneye n'abana tumenye tujyane n'ibihe n'icyo navugaga kujyana n'ibihe ntabwo ari ukureka umwana agakora icyo ashatse ariko ni ukujyana n'ibihe harimo kugira ngo ushobore kumuorienta neza ushobore kumuyobora umuhe inzira nyayo utamuhutaje udahutaje uburenganzira bwiwe afite uburenganzira bwo kubaho afite uburenganzira bwo kubona icyo yambara icyajya ku bushobozi bwose wagufite inzego za leta birumvikana nibakomeze bashiremo ingamba barebe ko na polisi ni n'amabwiriza bashiraho ese arakurikizwa ese niyo yadakurikizwa ese umuyobozi ufite intege nke kuki akomeza kutabishyiramo imbaraga bibaye na ngombwa nk'uko dusanzwe tubibona ubwo nyine ntari nta compassion afite navemo hagiyemo bashobora kuba bari friendly kubana bazi n'icyo abana bakeneye yego zo kubana nuko ubuzima bagomba kubufata mu ntoki zabo kuko nibo bireba kuko jewe iyo urebye urugero ukareba umwana wakurikije inama za kibyeyi umwana ufite uburere bwiza usanga ari wa mwana no mu buzima nubwo yaba kenye ariko biramufasha bikamugeza ahantu akaba yabana n'abantu akaba yabaho mu buzima nawe abona ko nawe yishimira turagushimiye cyane bugoye buruhije turagushimiye cyane Dika Damien mu masegonda make cyane murakoze cyane ishimira na bagenzi bacu twagumije gufatanya ikintu kiganiro n'abafiteze amatwi ndumva ku ruhande rw'abana icyo numva nabasaba bwa mbere ni ukumvira ababyeyi kuko nta mubyeyi waha inama mbi umwana cya kabiri ni uko abeshi mu Banyarwanda 90% ni abantu bemera Imana bareze 90% twubahe indangagaciro z'abemera Imana turabashimiye cyane kandi nagira ngo nongere akandi kantu gato mumbabarire tunyarukirire uko iminota yadufashe hari icyiciro kitavuzeho ariko numva nagira ngo nkurere ubuvugizi kijyanye n'abana buriya n'ubwo itegeko ririnda abana mu buryo bw'imirimo ivunanye ariko turacyafite imiryango ikoresha abana cyane cyane bano bakozi bo mu ngo yego hari kesi twagiye twumva z'abantu bagiye banabirukana muri kino gihe cya lockdown ngo yamenye terimusi ngo yamenye isahane ngo yamucitse ukibaza ngo muri aramwirukana se agiye aramwirukana ngo agiye hehe cyangwa se ugasanga kubera ko noneho azi ko nta hari bujye aramushyira no kuri no kugitutu no kumubwira nabi no kumutesha agaciro ibyo nabyo nagira no kumugaburira ibyo abandi banze kurya we ngo naba ari bubirya bishyushye biharirwe bamwe kwagira ngo twibutse ko n'abo bana bafite uburenganzira nubwo batari mu miryango yabo aho bari aba bafite bamenye ko abo bana bafite uburenganzira murakoze cyane so Evariste guturuka muri Karadongi ndusoza ndashaka kukubaza iki kibazo ukagisubiza mu buryo bwihuse kugira ngo tuze guha umwanya ibindi biganiro iminota yamaze twamaze kwinjira mu zindi saha z'ibindi biganiro nizihe ngaruka ubona coronavirus izagira ku bana nizihe ngamba zikwiye gufatwa mu gufasha aba bana cyangwa se guhangana n'izi ngaruka
Twita tunagana ku musozo gushimira cyane. Mbere yuko njya aho ngaho ndangira akantu gatumvuga wayeze kubaza kandi nako numva kuri kurusho wabaje ati bakora ubushakashatsi bamenye abana COVID yasanze bari mu ngo z'abandi. Hano nta n'umwe ubushakashatsi ubundi buhambaye n'ubushakashatsi bubiri gusa. Inzego z'ibanze zikwiye kumenya umwana uri mu rugo rw'undi muntu utarusanzwe haba umwana w'umukobwa uri mu rugo rw'umuntu utarusanzwe haba yaje ku ishuri yaje kwa muganga yaje gukora iki. Ibyo byose tutatuza abantu basanzwe baba mu muryango. Izo nzego z'ibanze zibereye zigomba kubimenya ziga noneho zarangiza zigatanga amakuru b'abana b'ibyaha nabaye ngombwa leta yafata initiative yo gufata umwana ikamugeza iwabo. Icya kabiri, umubyeyi uryamye mu rugo iwe uzi ko umwana we coronavirus bafunze atari mu rugo, umwana w'umukobwa azi ko yagiye ku ishuri, azi ko yagiye kwa muganga, azi ko yagiye nawe natanga amakuru umwana bamushakishe. Nzi yuko ibyo bizakorwa. Rero nyine ahangaha aravuga ati ingaruka COVID izagira ku bana nizihe, nizihe ngamba zikwiye gufatwa. Mbe na mbere COVID izagira ingaruka ku bana yuko mbe na mbere hari abana bazaba batari kubona nk'ibyo babonaga byo kurya, bazagira ikibazo cy'imirire mibi no kugwingira bishobora kuziyongera. Bwaki cyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri nuko hari abana benshi bafite ihungabana bitewe n'ibyo bari kubona, bitewe n'uko bari kubona bari kuburara, bitewe n'uko bari kubona ababyeyi bari kuba ku bitanda byo sinatinya kubivuga. Hari ababyeyi, hari umugani mu cyongereza uvuga ngo when you are hungry, ngo the hunger provokes anger. Ngo umuntu ashonje inzara itera uburakari. Ugasanga umubyeyi afashe ikintu akubita umwana wiwe nta n'ikintu umwana yagira akantu gato yakora, ugasanga arafashe arakubita. Ibihano bibaza umubiri nabyo ni bimwe mu bishobora kuzagaragara nk'ingaruka byagize ku bana. Ikindi ni uko dushobora kuzabona abana batwaye inda cyangwa bazaterwa inda, byose birashoboka. Izo nazo nizwe mu ngaruka za COVID. Kandi ikindi ni uko imiryango myinshi ubukungu bwabo buzagabanuka, ubukungu bw'umuryango bugabanutse, byumvikane ko byiza n'ingaruka ku mwana. Icyo nasaba rero ni uko Leta igomba gutekereza nako tuyifashije kureba uburyo tuzazahura ya miryango izahura n'ibibazo muri iki gihe cya corona, cyangwa aba bana bazahura n'ibibazo kumenya ubuvugizi tuzabakorera, kumenya uburyo wenda babigizemo uruhare bazabihanirwaho byabaye ngombwa nk'ihohoterwa. Ariko ingamba zikwiye gufatwa zidasanzwe zirenze uko twari dusanzwe turengera abana. Aba rero mu gusoza ibyo nshaka gusaba n'ubundi ni nk'ibyo maze kuvuga, icya mbere ni uko imiryango igomba kubana neza muri iki gihe, ikirinda amakimbirane, ikarira abana neza, ikirinda ko abana bashobora kuba bakwinyonyombya bakabura n'iryabo bakubaye bahuye hanze. Ikindi ni uko bagomba gutanga uburere budawutaza, atarukoresha abana inkoni muri iki gihe bitwaje COVID turimo, ndetse n'abana noneho bakajya kuri za nshingano zabo zo kubaha ababyeyi, zo kumvira ababyeyi icyo ababyeyi bababwiye. Ikindi ni uko kurwanya ihohoterwa bishingiye ku gitsina cyangwa gutwita kw'abangavu nabwo zigomba kuzaba ingamba nyuma ya COVID, nk'uko umuryango wanjye VDN yavuze, zigomba kuzaba ingamba zihambaye cyane nk'imbaraga twashyize muri COVID nazo tukazishyiramo. Ikindi nasaba mu gusoza ni uko rwose aho bigeze no gutakamba kurimo abana bo mu mihanda bakurwe, makuru y'igishoboka cyose abana bo mu mihanda bavanwemo mu buryo bwihuse muri iki gihe cya COVID, bajye mu miryango. Turakomeza gukora ubuvugizi, turakomeza kuganira n'inzego zibishinzwe tumva icyakorwa, ariko abana bo mu mihanda bahabwe priorite kurenda n'ibindi byose. Nk'uko ari gufata priorite bagashyira ibiryo abantu bari mu nzu batabifite, hafatwe priorite abana b'abana bavanwe mu mihanda, bashyirwe ahantu ho kubona ibyo kurya, bashyirwe ahantu ho kubona ubuvuzi, bashyirwe ahantu ho guteka. Murakoze. So ndabashimiye cyane cyane mbikuye ku mutima ubwitange mwagaragaje mukaboneka mu kiganiro nk'iki, cyane ko twanagiteguye gitunguranye, ariko mukabasha kuboneka kugira ngo buriya uyu musanzu wanyu kugira ngo twubake u Rwanda rwiza, u Rwanda twifuza rw'ejo hazaza. Nshimiye cyane Nyiramana Verdiane, umunyamabanga nshingwabikorwa muri Beni Muhwe, Mushimiyimana Pierre Damien guturuka muri Riprodo, Evariste mu Rwanda Shyaka guturuka muri Karado, we nabivuze ngo ni umushyitsi musangwa, buriya amazina yanyu impamvu yagiye angora cyane, nibwo bwa mbere tubashije kwicarana muri iki kiganiro, ariko Evariste we tusanzwe muri urugo ni umushyitsi musangwa. So Jeff Niyonzima turagushimiye cyane, Tresor umusanzu wawe ntago ari ubusa. Mwe mwese mwagize uruhare mu kugira ngo ikiganiro kigende neza, ndabashimiye. Ababashije kuduhamagara ntitubitabe n'ubutumwa ntabashije gusoma ntago ari uko nabimye agaciro, ahubwo ni akanya katubanye make. Baca umuganiro ngo imvura igwa neza nisubira. Mbashimiye ko mukomeza gukurikirana ibiganiro BTN TV yabateguriye, tubane mu bindi biganiro bikurikira. Uwiteka mugenge wa byose akomeze kubuhira imirimo y'intoki zanyu, mugume mu rugo amahoro, mwirinde coronavirus, Uwiteka akomeze kubarinda. Bye bye.